Itangazo ryihutirwa rireba abanyarwanda mwese mutuye mu gihugu cy'u Rwanda. Iri tangazo mwese nk'abanyarwanda rirabareba. Itangazo ni irya polisi ikorera mu mujyi wa Kigali mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali: Nyarugenge, Kicukiro ndetse na Gasabo. Polisi yatangaje ko ibinyabiziga biri kwiyongera mu mujyi wa Kigali, ari nako impanuka ziyongera mu mujyi wa Kigali. Ni itangazo rireba abaturage bose batuye mu gihugu cy'u Rwanda. Amategeko mashyashya, amabwiriza mashyashya polisi ishyize hanze none ahangaha ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'ibihumbi 2025. Aya mategeko mashyashya urasabwa kuyumva kugira ngo aya mategeko atazakugonga. Mu mategeko mashyashya, amabwiriza mashyashya, hari imihanda mu mujyi wa Kigali bagiye gufunga kubera ikorwa ry'umuhanda rigiye kubera hano mu mujyi wa Kigali. Iyi mihanda bazafunga ndaza kuyibabwira. Bivuze ngo amategeko mashyashya n'amabwiriza mashyashya. Polisi yatangaje ko abashoferi bakunze gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha, umuntu uzajya ufatirwa mu ikosa inshuro 3 perime yiwe bazajya bahita bayigira dizanta, ndetse perime yiwe bayiteshe agaciro nko kwa kundi bavuga ngo diplome yawe turekasurinze kubera ko wafunzwe igihe kinini cyane. Ibi rero polisi yabitangaje nyuma yuko abashoferi bakunze gufatwa banyoye ibisindisha, ugasanga igifungo babaha cy'amezi 3, ibihumbi 300 babaca by'amafaranga y'u Rwanda, ndetse n'imodoka bakayifunga ibyumweru 2 bakabona abashoferi ntago babyitayeho ahubwo bakomeza babica amazi. No mpamvu polisi yashyize amategeko hanze mashyashya n'amabwiriza mashyashya. Polisi yavuze yuko umuntu wese uzajya ufatirwa mu ikosa inshuro 10 ndetse ayo makosa ari insubiracyaha, perime yiwe izajya ihagarikwa kugira ngo babanze bamwigeho, namara gusubira mu murongo bazongere bamusubize ya perime. Nimbura umushoferi uri gukurikirana ino video cyangwa nimbura umushoferi utwaye ikinyabiziga, nongeye kugusobanurira yuko perime yawe nibongera kugufata inshuro 3 bagufashe wanyoye ibisindisha, perime yawe bazahita bayigira dizanta, bimeze nka kwa kundi umuntu afungwa imyaka 3 diplome yiwe bakahita bayitesha agaciro. Bivuze ngo rero umushoferi utwaye imodoka, twara imodoka utanyoye ibisindisha, nukenera no kunywa uparike imodoka unywe ibisindisha, imodoka uyigumisha aho ngaho uzongere kuyiparukura ejo ibyo wanyoye byagushijemo. Bivuze ngo impamvu polisi yavuze bino, impanuka nyinshi zikunze guterwa n'abantu banyoye inzoga, ugasanga hapfiriyemo abantu benshi, ugasanga abandi barahakomerekeye. Bivuze ngo polisi yashyira hanze imibare yo mu mwaka wa 2024 impanuka zabereye mu muhanda n'abantu bagiye bapfira mu izo mpanuka. Bivuze ngo ibi ndaza kubibasobanurira, reka ndangize amategeko polisi yashyize hanze. Ikibazo cy'abamotari bakunze kugira akajagari hano mu mujyi wa Kigali, polisi yakirebyeho ibona imoto nyinshi ziri mu mujyi wa Kigali, zimwe zirashaje zagakwiye kujugunwa cyangwa zikajyanwa mu mapiyesi bakazikoramo moto zishyashya. Bivuze ngo moto zishyashya nizo zikenewe hano ku isoko ry'umurimo. Bivuga yuko moto zishaje zigiye gukurwa mu muhanda by'iteka ku buryo zitazigera zongera no gusubira mu muhanda. Ni nyuma yaho moto hano 12 yazimiye mu muhanda, igikamyo kikahita kiyigonga, gusa mu wari uyitwaye agira amahirwe ntiyahaburira ubuzima, ariko umugenzi yari atwaye we byaje kurangira ahaburiye ubuzima. Niyo mpamvu polisi yafashe umwanzuro wo gufata bya binyabiziga byashaje ikabikura mu muhanda, ndetse hakazamo ibinyabiziga bishyashya. Twongeye tugaruke kuri moto z'umuriro. Banyarwandakazi, izi moto z'umuriro ni moto zikunze kumvikana ngo zijya zibura feri zikica abantu. Aya makuru si ubwa mbere muyumvise. Hariya ku Muhima kuri Feruje hari moto y'umuriro yigize kuhagwa, ndetse abari bayiriho barapfa bitewe nuko nyiri iyo moto yafashe feri bikanga. Izi moto z'umuriro nazo polisi yazirebyeho, gusa polisi yavuze ko izi moto z'umuriro zigomba kuguma mu muhanda kubera ko izi moto zaracekinzwe basanga zujuje ibisabwa, ariko izishaje zaje bwa mbere zigomba gukurwa mu muhanda kubera ko bavuze yuko izi moto iyo zishaje zigenda zibura amaferi, ugasanga izi moto zangije abantu. Mwongere kwibuka yuko izi moto zikoreshwa n'amashanyarazi cyangwa zikoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Niyo mpamvu rero polisi yadutekerejeho ikavuga yuko ibinyabiziga bishaje bigomba gukurwa mu muhanda. Yongera kwibutsa abantu batega, abamotari, kujya bareba moto bateze bakareba nimba iyo moto yujuje ubuziranenge cyangwa yujuje ibisabwa, cyangwa nimba iyo moto ishobora guterera ahantu ku gasozi ku buryo idashobora guhagarara ngo imodoka ibari inyuma ngo ibagonge. Yongeye kubwira abaturage ngo babe maso mu gihe bari mu muhanda, bari kugendera mu mihanda yo mu mujyi wa Kigali, kubera ko mu mujyi wa Kigali niho hakunze kumvikana impanuka nyinshi
nyinshi zitandukanye. Ni incamake y'amakuru rero, nimbere bwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizeye. Tugiye kureba moto zigiye gukurwa mu muhanda. Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni Saveni Sek? Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni Gikumi? Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni Tevis? Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni Bajaji? Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni izi z'umuriro za Sipiro? Ese moto zigiye gukurwa mu muhanda ni izihe? Muri make hano dufite ingingo nyinshi turi buvugeho y'imoto zigiye gukurwa mu muhanda ndetse n'imodoka zishaje zigiye gukurwa mu muhanda. Ese ni Benz zigiye gukurwa mu muhanda? Ese ni Toyota? Ese ni Hyundai? Ese ni Kia Sorento? Ese ni izihe modoka zigiye gukurwa mu muhanda zishaje magingo aya ngaya, kubera ko arizo zikunze guteza impanuka hano mu mujyi wa Kigali? Reka duhere kuri moto Tevis Novo modeli ya mbere zigomba gukurwa mu muhanda. Novo modeli ya mbere igomba gukurwa mu muhanda. Bajaji Novo modeli ya mbere igomba gukurwa mu muhanda. Gikumi Novo modeli ya mbere igomba gukurwa mu muhanda by'iteka. Twagiye kuri moto z'umuriro za Sipiro, izabanje bwa mbere zishaje zigomba kujyanwa zigasanwa zikongera zikagaruka mu muhanda. Moto zisanzwe zindi z'umuriro zabanje bwa mbere Novo modeli ya mbere igomba gukurwa mu muhanda byihutirwa, kubera ko zimaze gusaza, zishobora gutwara ubuzima bw'abantu benshi. Twagiye ku modoka Benz Novo modeli ya mbere igomba gukurwa mu muhanda. Izi modoka zifite turu eshatu, izi modoka zikunze kugenda zitaka nk'ibifaru mu muhanda, zigomba gukurwa mu muhanda. Toyota zigomba gukurwa mu muhanda zashaje cyane, cyangwa izikeneye gukorwa zikagenda zigakorwa zikagaruka mu muhanda. Kia Sorento Novo modeli ya mbere yari ikomeye cyane, niyo mpamvu yo bayemereye kuguma mu muhanda. Noneho Kia Sorento bayemereye n'izindi zigiye zitandukanye. Murakoze cyane, nibyo ngibyo nagira ngo mbabwire n'abateguriye rya itangazo rya polisi. Kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda yizewe. Munyarwandakazi, reba hano handitse subscribe, na hano hatukura ukorezeho agatoki kawe, nta mafaranga bigusaba gukora subscribe, ni support ubu duteye kugira ngo nawe uzajye ubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Ni mwarimu mubana mwana makuru, nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma hano mu mujyi wa Kigali. Murakoze cyane. Aya makuru wasanga kuri BTN, aya makuru wasanga kuri Kidasamura TV Rwanda.